tukongeye kugushima Imana yacu twongeye kuguha icyubahiro mugoroba w'uyu munsi mugoroba wo ku munsi wa munani turabashuhuje abarimo kudukurikira uyu ni wa n'icya gihe turi mu masengesho y'iminsi mirongo ine yo kubohoka imana y'amahoro ndabizi yuko irimo kubabohora mu buryo bukomeye imana irimo kuvuga ngo tuve aho twari tuboheye ni hari ikintu iba igiye gukora niyo mpamvu uyu mugoroba twongeye gushima imana ko twongeye kugeza ku munsi wa munani ntibaza yuko hari aho tumaze kugera kuva mu minsi ku munsi wa mbere kugera ku munsi wa karindwi iki cyumweru cyose nabyo turabishima imana n'ishimwe rikomeye uyu munsi ni ku wa mbere tujye gufata ikindi cyumweru nacyo nzi neza ko imana izabana natwe imana izagendana natwe niyo mpamvu tugiye gutangira dushima imana kandi tuyiragiza kino cyumweru twishima ko yabanye natwe mu cyumweru cyashize ni ubuntu bukomeye ni ubuntu bukomeye hanyuma tuyiragize kino cyumweru kigiye gutangira ya ya mana imana mana ivuga bikaba mana itegeka bigakomera izina ryawe ntirihabwe icyubahiro turagushimye tuguha icyubahiro kuko witwa imana turagushimye tuguha icyubahiro kuko witwa uwera umugambi wawe ni mwiza umugambi ukomeye umugambi uhambaye ufitiye abantu bawe ubwiza bwawe Mwami imana twarabubonye kuva twatangira aya masengesho uracyari kumwe natwe kuko waravuze ngo uzagendana natwe kandi uzabana natwe mwami uracyakora ibitangaza muri twebwe uracyabohora n'abatarabohoka Mwami Imana tuzi neza ko iyi minsi mirongo ine izarangira barabohotse n'abatari baza muri umuhamagaro tuzi neza ko iminsi mirongo ine izarangira hari icyo ukoze Imana kandi twabonye imbaraga zawe turacyabona imbaraga zawe turacyabona gukora kwawe turacyabona gukomera kwawe urakoze yesu turakwinginze ngo umugoroba w'uyu munsi ubane natwe umugoroba w'uyu munsi ugendane natwe kandi ijambo riza kuvugirwa hano ntabe ari twebwe ahubwo izina ryawe rihabwa icyubahiro umwigisha ubone nawe abaririmbyi bagiye kukuririmbira baguhimbaza bagushyira hejuru umwami bavuga ko wera bavuga ko ukiranuka abo bose nabo mwamimana ubone na bo turagushimye nyiri ko umwuka wa wera arimo kugendagenda muri twebwe no mu badukurikiye mwami izina ryawe rirahabwe icyubahiro urakoze mwami imana ni izina rya esu dusenze twizeye emeni imana ibaho umugisha uyu ni umunsi wa munani nkuko twabivuze ejo twabonye imbaraga z'imana no gukomera kwimana ariko turagira ngo dutangire turamya imana turagira ngo dutangire tuvuga ngo imana irera turagira ngo dufatanye n'abaririmbyi dufatanye nawe ibyo urimo byose ubicecekeshe ubwire umutima wawe ngo mwabindi mwese mwe nimuceceke kuko ngiye kuramya imana yanjye kuko ngiye guha imana icyubahiro nta kindi mana yaturemeye yaturemeye kuyihimbaza nta kindi mana yaturemeye yaturemeye kuyiramya nta kindi mana yaturemeye yaturemeye kuyishyira hejuru no kuvuga ko yera no kuvuga ko ikiranuka tugiye kwifatanya rero nijuru tugomeze tuvuge ngo umwana urera mwana urakiranuka reka twakire abaririmbyi bacu mu ndirimbo nziza tugiye gufatanya imana ibaho umujyi ushaka rib Di hana di zera ra niza, ibjon dirimba, nibjon fuga, shimu mo udasi.

oh mahuronikica

singesh menezerwe abaririmbyi barakoze cyane baratubwiye ngo kirisito ni impano nziza kandi ni impano twahawe kandi bavuze ngo dusingize kirisito wadukuyeho ibyaha turi mu bihe byiza igihe turimo gusoma igitabo cyo kuva ni igitabo twabonyemo imbaraga z'imana nibaza ko icyumweru cyose tumaze twabonyemo ibintu bigiye bikomeye twabonyemo guhamagara kw'imana twabonyemo ubutwari bw'imana twabonyemo imana itoranya itoranya abana ba yakobo ikavuga ngo mwebwe muri ubwoko si uko hatari n'abandi ariko imana ni imana itoranya imana yo mu ijuru iyadutoranyije ikadushyira mu gisekuru cyo kwa isaka ihabwa icyubahiro muri uyu mugoroba nawe aho uri uyiha icyubahiro kuko ni ubuntu bugeretse ku bundi ikigeretse kuri ibyo abaririmbyi bararirimbyi baravuga ngo ni impano kirisito ni impano twahawe twasomye capiti ya karindwi ejo ariko capiti ya karindwi yatubwiraga ngo iki yaravugaga ngo yerekanaga igihe Mose yajyanaga gukora ibitangaza kwa faraho arambika inkoni ye hasi inkoni ya Farawo nawe akazana abakonikoni nabo bakazana inkoni bakazishyira hasi ngo ariko inkoni ya monsi ngo imira inzoka zose z'abakonikoni ba Farawo bishaka kuvuga iki birashaka kutwereka ko hari imbaraga zimiriye izindi muri kirisito Yesu kandi ndagira ngo mbabwire ngo dufite ikirenze inkoni twe dufite kirisito kiryagiye aya ari inkoni inkoni ya Mose natwe turayifite dufite ikirenze inkoni ari we kirisito yesu ari we ubana natwe umunsi wese ku cyumweru wari ibihe byiza byo kongera kutubwira ngo ubwami bw'imana emanweri ari muri twebwe ubwami bw'imana dusigaye tugendana na imana ituye muri twebwe bivuge ngo imana ishimwe ko dufite ikirenze inkoni imana ishimwe dufite ikirenze inkoni dufite imbaraga zimira izindi ibyo zose twagiye tubireba twabonye guhamagarwa guhamagarwa byaramfashije muri iyi minsi irindwi ndakubwira ibyamfashije kandi nawe ufitemo ibyagufashije ariko ibyo byaramfashije Nafashwe no gutoranywa n'imana ariko nanone nongera gufashwa no guhamagarwa hari igihe umuntu ashobora kubaho akaba aba no mu rusengero akaba ari gukora aya masengesho ariko akaba yibaza ko atari ahamagarwa ukibaza uti uko biri kose ba monsi nibo bahamagaye oya iya banyena ba monsi iyo ba monse bakoreye iyo abahamagaye niyo yaduhamagaye ntabwo ihinduka iyo ahamagaye monse iri mu gihuru akabona igihuru cy'ako umuriro kidakongoka agatambikishwa no kujya kubireba nawe wa munsi sinzi uko wahamagawe buri muntu wese afite ukuntu yagiye ahamagarwa ibuka wa munsi kwa kundi wahamagawe birashoboka ko wahamagawe uri mu cyumba usenga birashoboka ko wahamagawe utambikishijwe n'igiterane kinini ukumva abarokore batera ahaneruya nyinshi ugatambikishwa no kujya kubireba bahamagara bakizwa nawe ugakizwa birashoboka ko waje no mu rusengero wigendagendera ariko wagera mu rusengero nawe ugakizwa burya warahamagawe warahamagawe kandi imana ishobora guhamagara umuntu idafite ikintu igiye kumukoresha n'umwana w'umuntu araguhamagara akaba afite ikintu agiye kugukoresha nawe rero kuba warahamagawe ni Imana ishaka neza yuko ujya kubohora abandi ndetse ashimye cyane turi mu bihe byo gusenga tujya gufata akanya ko gusenga nimba utazi nicyo wahamagariwe wongere wegere imana uyibwire ngo muri aya masengesho namenye neza yuko nahamagawe ese ndahamagarirwe iki ese hari abantu farawo abohesheje igitugu cye umuhamagarira kujya gukurayo ese hari umurimo runaka muri uyu muhamagaro umuhamagarira kugira ngo nkore imana izabana nawe ntugire ubwoba ntiwisuzugure umunsi yatangiye yisuzugura avuga ngo rwose dore sinzi kuvuga ntago nabishobora ariko imana yo mu ijuru yabanye nawe abasha kuvuga abasha kujya kwa farawo akora ibitangaza umugoroba w'uyu munsi reka ntongere nkubwire ntiwisuzugure ntiwisuzugure wibuke yuko Mose na uvuga ngo ngende umunyabyaha ese imana yankoresha imana yagukoresha Mose yari umwicanyi twabibonye ko yavuye muri Egiputa amaze kwica umuntu ariko umugambi w'imana wari umuriho kandi imana yaramukoresheje nta muntu rero imana itakoresha ahubwo kuba warahamagawe imana yagukoresha turasengera undi muntu wa kabiri tugiye gusenga birashoboka ko uri aho urimo kuva imana irimo kukubwira ngo va aho Satana ku boheye tuvuyemo turi mu bihe bikomereye mugenzi turi mu bihe insengero zagiyeho ziranafungwa ariko nimba nawe warasubiye inyuma yese aracyakubwira ngo ngwino hari ijambo ryiza nakuwe mu bice birindwi ryavugaga ngo turi ingabo ngo turi ingabo z'uwiteka birashoboka ko wabaye ingabo wahamagawe ugakorera imana ariko igihe kimwe ukava muri izo ngabo ukava mu gisirikare cya yesu ukaba demobe wa yesu ariko waraguha ngo wongere wambare wongere ugaruke mu murimo tugiye gusenga tugiye gusenga tubwira imana ngo mana dukomeze twambike imbaraga hari icyo waduhamagariye twabonye ba munsi bahamagarwa natwe waraduhamagaye twabonye ba munsi bagendana n'imana twabonye batinyuka ba farawo natwe dusukeho imbaraga tujye gusengera imbaraga zo kubohoka imbaraga zo gukora umurimo imbaraga zo kumenya icyo twahamagariwe imbaraga zo kumenya aho yese dushaka imbaraga zo kumenya aho Yesa dutuma imbaraga zo kugira ahantu duhagarara kugira ngo ubwami bw'imana bukore kandi imana idukoreshe mana yahamagaye ba mana yahamagaye ba isaka isakaimana yahamagaye mwami mana ba Mose mana yahamagaye ba burahamuimana ba yakobo umwamiimana yahamagaye ba sa na meshake na bedenego tumaze kubona kudahinduka uri imana nta guhinduka uruwera nta guhinduka uravuga bikaba nta guhinduka urategeka ugakomera nta guhinduka niyo mpamvu umugoroba w'uyu munsi twongeye kuvuga ngo urera urakiranuka urahambaye umwami uko wahozeho kera bidusubijemo imbaraga uko wahamagaye ba mose ba mose babayeho barapfa ariko iki ni igihe cyacu natwe tuzageraho duhamagare hakora n'abandi ariko twemerere mu gihe cyacu nyiri ingihe tubashe gukora ibyo waduhamagariye twemere mu gihe cyacu nyiri ingabo ubashe kuduhagarika twemerere mwami imana ubashe kudutuma kwa farawo tumubwire ngo reku ubwoko bw'imana bukore imana rekurura abantu b'imana baze baramye imana rekururira abantu b'imana abari mu tubari abari mu busambanyi abari mu buhehesi aho hariruya twambike imbaraga mwami zigenda kuvuga ngo farawo farawo reka uru bwoko bw'imana buze buramye imana buze bumanike amaboko mwami turakwinginze ngo suke umwuka suke umwuka wawe wera dutange icyumweru cya kabiri cy'aya masengesho suke imbaraga zawe mwami imana suke ubutwari bwawe mwami imana kuri buri mwe wese kugira ngo mwami abantu babashe kukumenya babashe kumenya ko bahamagawe hari n'abicayeho batazi ko banahamagawe ariko warahamagaye urakoze mwami imana twabonye gukomera kwawe guhera tugitangira twabonye umugambi wawe mwiza ku bantu mwami izina rya buri habwe icyubahiro urakoze mwami imana ugomeze uganze kandi ugomeze ukomeze udukomeze muri aya masengesho izina rya buri irahabwe icyubahiro nkama imana turagushimye turaguhe imbaji kuko twimana mu izina rya yesu amen twari turimo dusenga dushima imana tuvuga ngo imana igomeze itwambike imbaraga kandi ikomeze igendane natwe tugiye kugera mu mwanya mwiza rero w'ijambo ry'imana witegure kumva ijambo ry'imana witegure kumva imbaraga z'imana witegure kumva ubutwari bw'imana tugiye gusenga kugira ngo twakire umwigisha wacu kugira ngo abashe kutugezaho icyo imana yamushyize ku mutima mu izina rya Yesu yesuimana nziza imana ikomeye turagushimye turaguhimbaje imbaji tuguha icyubahiro uri imana ikomeye kandi uriya imana ivuga bikaba niyo mpamvu tukwinginga cyane umugoroba w'uyu munsi ufashe umwigisha wacu kugira ngo ibyo wamushyizemo byose abitubwire kandi bitugereho ukuboko kwiza ku bane nawe mu izina rya yisukirisito emeni turakwakire mu cyumba ameni impano yacu ni ishimwe ndizera ko mwiriwe neza ndizera ko mwatangiye icyumweru neza imana ibishimirwe mama azura arakoze kutuyobora mu isengesho arakoze kugutegura kumva ijambo ry’Imana Imana imuhe umugisha turi mu bihe byiza byiza byo kumva icy'umwuka bw'iri torero itorero ni wowe inshuti y'imana itorero ni wowe itorero ni jye ni twebwe nzu y'imana ni wowe buturo bw'imana rero umwuka ariho aravugana natwe muri iki gihe ndiringira ko icyumweru cyose tumaze tuvuga umaze kubona neza ko muri icyo cyumweru wasobanukiwe ko Mose ahagarariye yesu e ihagarariye igihugu cy'ububata cyangwa igihugu cy'ibyaha igihugu tujyamo ni kanani cyiza cyane umugambi imana idufitiye no kutujyana aheza muri rohopodo diyo cyangwa mu kiruhuko cyiza cy'imana icyo kiruhuko ntabwo kivuga gusa umunsi tuzahagarariye imbere y'imana tukabona tukabona yesu amaso ku yandi rohopodo diyo cyangwa ikiruhuko kijya kivuga n'igihe wumviye igihe ububata bwarekutse igihe ibikubata byakuvuyeho igihe kamera byavuyeho ukinjira mu kiruhuko cyiza cy'imana ubitewe no kwizera ndetse no kumvira rero nituvuga abanyagiputa ndizera kuba byumvise nituvuga farawo ndizera kuba umvise ko ari satani abanyegiputa ni abadayimoni hanyuma ububata ntibigutsikamiye byose kugeza neyo munsi kuko iyo amaze kutubohora icyaha amaze kudubabarira ibyaha na kamere zacu n'uko twabaye kose Twinjiye mu kiruhuko cy'imana twinjiye umunsi ku munsi turakomeje amaraso ya yesu christ akomeza kutwinjiza mu kiruhuko cy'imana yesu ashima ntabwo umurimo warangiye rero kiriya gihe wababariwe gusa n'uyu munsi amaraso ya yesu christ atwezaho ibyaha akatwunga n'imana tukagendera mu butsinzi yesu ashima turi mu masengesho rero adushyira mu butsinzi turi mu masengesho avuga ngo bohoka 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 ibyo bigutsikamiyeho bohoke ibyo bibazo bohoka iyo ngo iya satani ituma udakorera imana ngo usubiriremo ituma udakorera imana turi ku ijambo rivuga ngo ubohoke ukore iby'imana yaguteganirije ubohoke ukore iby'imana yagupanzeho imana yacu ishimwe cyane rero uyu munsi ibyanditswe ngira ngo murabibona ko bigaruka ari bya bindi mu byanditswe harimo ibimenyetso monse yakoraga abakonikoni barabikora birakunda abakonikoni barabikoze biranze niyo mpamvu ndiringira ko ndi kumwe n'umuntu wasomye kuva mu gitondo mwenegatanda kwinginga ibyo byo ni uruhare rwawe kubyuka usoma birashoboka ko n'ibindi ntabwo tubizi niba ubikora niba wiyirije afite aro nta muntu ukugendaho gusa bakwiyiriza niba ugomba kumenya ibyo wiyiriza no kwibabaza kuko bene uwo mudayimoni nta kindi kimuvana amuretse gusenga no kwiyiriza ubusa ariko gusoma nabyo ni ibyawe buri munsi ugisoma rero turi kuri capitule ya munani ndasoma kuva kuri rimwe kugera kuri gatandatu ibindi ndagenda mbikozaho mbikozaho nk'uko umwuka wera yabinyeritse reka dusome rero uwiteka abwira Mwose ati bwira rona uti rambura ukuboko kwawe kurimo ya nkoni yawe hejuru y'inzuzi n'imigende y'amazi n'ibidendezi uzamura ibikeri bijye mu gihugu cya Egiputa. arona arambura ukuboko kwe hejuru y'amazi ya Egiputa ibikeri birazamuka bizimagize igihugu cya Egiputa baba abakoni babigenza batyo bakoresheje uburozi bwabo bazamura ibikeri bijya mu gihugu cya Egiputa umurongo wa kane farawo ahamagaza monse na rona arababwira ati nimusabire uwiteka nkizibi bikere nimusengere nimwinginge abikure mu bantu bange ntangendare ku bwoko bwe bugende butambire uwiteka ibitambo gatanu monse abwira farawo ati unyirarirehorya ningusabira uwiteka wowe n'abagaragu bawe n'abantu bawe mumbwire igihe ki ushaka ko ibikeri bimarirwa kuri wowe no mu mazu yawe bigasigara mu ruzi rwonyine mbwira igihe farawe aramusubiza ati n'ejo nawe aramubwira ati bibe ukuvuze kugira ngo umenye yuko ari nta wuhwanye n'uwiteka mwana mu izina rya Yesu yosokuriso ndagusaba umugisha muri iri jambo mwami ndagusaba ngo humekera ku muntu uryumva mwami zanihishurirwa ku buzima bw'umuntu kugira ngo satani amurekure satana arikura umutima we arikura umubiri we arikura ubugingo bwe arikura amarangamutima ye kugira ngo uwo muntu abohoke agukorere izina ryawe rishyirwe hejuru iteka ryose amen rero data tubonye iki hano intero ni iyi uwiteka ariho arasaba iki ku buzima bwawe rekura abantu bange bajye kunkorera rekura abantu bange bajye kunkorera nicyo uwiteka ariho agusabira ngo reku abantu banjye satani reku uyu mukobwa reku uyu mumama reku uyu mupapa reku uyu muhungu reku uyu mwana satani uri ku itegeko rivuga ngo muri aya masengesho murekure ankorere murekure ankorere wimurangaza wimukoresha agahato wimuhe imirimo ntamuhaye wimujyana mu bimurushya by'ubuzima murekure ankorere iryo ni itegeko n'iyo masengesho turiho yesi ashimwe cyane ndashima imana kubw'abakozi b'imana nka mose ndashima imana ku kubw'umukristo nka mose wowe ndashima imana Mose yaraburanye araburana araburana ariko bigera igihe mponse ari kure yizere uwiteka yasashimwe mweni data rifatira ijambo Mose agere igihe yemerera uwiteka icyo ntukirenge ngo wibagirwe ko uwiteka agutegerejeho ko nawe urekura uwiteka gutegerejeho gukora ukora angajima uwiteka gutegerejeho ko nawe wiyemeza kuvuga ngo ni ukuri ndakwemereye nanjye ndekura ndakukorera nturebe gusa ngo uriho urasaba nturebe gusa ngo uriho uravuga ngo uwiteka gutegerejeho nawe ko hari aho uza kugera ukavuga uti ndemeye ndashima imana ku buhamya ndiho mbona abantu bariho bararekura nabo ubwabo bariho baremera ndashima imana ko nawe wumva ijwi ry'imana rikubwira ngo ndemeye bya bintu natinzemo ndemeye bya bindi nari narakwangiye ndemeye bya bintu ntajyaga nshaka kureba ndemeye mwami tugende aguha umugisha nkurikiye ndiringira yuko ubwo bucogocogo wabagamo kubita hirya no hino ibintu impamvu zose wajya guha imana ndizera ko muri aya masengesho nawe warangije kumubwira uti mwami sinzaharira nawe ndemeye Mose yaremeye aro we yari aho sitandi bayi ngo turakorera imana ndagira ngo nicyo cye kugucika iyo asashimwe cyane rero imana ishimirwe ba Mose bemera imana ishimirwe abagaragu n’abaja bemera imana ishimirwe abatamara imyaka ku misozi barananiye imana nabo baranze kurekura imana ishimwe ko warekuye rero ngo ibikeri byuzura hose ibiceri byuzura hose n'abakonikoni barabikora ibyo simba igarukaho twabonye neza ko bisobanura iki bisobanura ngo itonde itonde mu nyemerewe mvuga ibi ibitangaza byose ntibiva ku mpano ibikaya byose ibikayangana byose bibriya byose abantu bitirira ngo imana yangiriye neza imana yakoze gutya faya atansiyo mwene data umbabarire uca akarongo kuri iryo jambo nicyo bivuga ntabwo byose biva ku mpana ntabwo byose biva ku mpana reka mvuga ikidushuka cyane muri iyi si ikintu kidushuka cyane muri iyi si ni amafaranga vurema ubu twemeranye yuko abantu bose bafite amafaranga bayahawe n'imana jame no n'iyo umuntu yagusinyira akakubwira ngo ubu ni uwiteka no imana iri mu ijuru yonyine izi ko amafaranga yose niyo yaba yaba kirisito ntabwo aturuka ku umana rero wowe bohoka usobanukirwe mu rugendo rwo kuzageza kirisita aje kugutwara menya neza ko ibintu byose abana b'imana bavuga ngo ni imana ibiri inyuma si byo nta kwagura nkakubwira byinshi ntabwo amatorero yose yashinzwe ni imana ntabwo imirimo yose abantu bakora mu izina ari Imana yayitanze imana izashyigikira ibyo yabyaye imana izashyigikira ibyo yavuze ariko nawe urabizi hari igihe dushora tukajya mu bintu twitumye tukagenda kuko imana igira neza hakaba igihe kiza abantu paul yaravuze atari abashaka kumvuna ari abashaka abakorera kirisito ntacyo bitwaye muri byose kirisito aravugwa ariko ndagira ngo nkubwire hari ibintu byinshi twitiriye imana itigeze ibijyamo uyu mugabo naramushatse n'imana yamumpaye aka kazi ni imana ya kamayi iyi bizinesi ni imana ya yimayi ibi bintu ni imana ndagira ngo nkubwire n'abakonikoni barakora ushobora kuvuga uti ko nta baruzu yinagiyemo icyo iri jambo rivuga rirakubwira tu semperome ku ikintu cyose twitirira imana si iki imana icyo nshaka kukubwira imana ishyigikira ibyo yatangije imana ishyigikira ibyayo yose ashima wambwirutse urugo nishoyemo ntacyo bitwaye iyo upfukamye ukavuguta imana narishoye burya barangije kuba umwima umugisha bigakomeza ashimwe ariko ibindi bintu byose ubamo n'abakonikoni hari igihe bahimba hari igihe bakora ikintu iyo wabihishuriwe ukamenya neza ko wishoye ukamenya neza ko wijyanye mu kintu ukamenya neza ko poroduwi iriho ivamo ni wowe wibyitirira imana byose wibita agatifuza mwene dutire ijambo riraremereye ariko ntabwo ndirenga kuko iyi nkuru tukajya tuvuga ukuntu abakonikoni bakoze ukuntu babashije kuga ntitujye mu mwuka ntitujye inyuma ngo tumenye abakonikoni baravuga iki uyu munsi twabonye ko abakonikoni abakora ibitangaza ubu se ntabwo mwarimu mwabona abantu bakora ibitangaza ngo mu izina ry'uwiteka ibyo bihugu babamo abantu bakivugira neza ko uwo muntu imbaraga zimukoresha batazi aho ziva gusa ntiwabihagararaho ngo umenye niba yaragiye kuzimu cyangwa ataragiyeho cyangwa ari isatani ariko icyo ukuri wowe ntibikugeraho ibyo ubona byose ntabwo ari iby'imana nyamara bivuga iki ibitangaza biva mu ijoro imana ishobora gukora igitangaza ikazura n'uwapfuye yarabikoze imana ikiza indwara yarabikoze imana icinzira z'akazi ikaguha umugisha irabikora imana itanga urushako irabikora turabizi imana itanga uru byari izuba riva irabikora turabizi ibyo bitangaza byose turabizi bibaho ariko na duplication ibaho no kubyigana bibaho rero inshuti y'imana sinzi ibyo urimo sinzi ibyo ubamo sinzi abo muhura sinzi abiyitirira imana bagatirikarikarikarikarikarikarikarikarikarikarikarikarikakurikita utuntu ndakwinginga saba umwuka wera ushishoze umenye ibyo urimo ngatinzeho ariko byari ngombwa rero byuzuye hose abamajisiye nabo nyine barabikoze hanyuma ku murongo wa kane farawa ni munsi abiri w'iteka anyuze ibibikeriwe ni munsi abiri ndagira ngo mbabwire nimutekereze ahantu satani nawe amenya neza ati ibintu bindiho n'uwiteka uza kubirangiza yese ashimwe ndaza kuza mbitonore neza hasi satani hano farawo wimureba gusa noneho nka satani reba umuntu satani yakoresheje reba abantu mu buzima bwawe satane ajya akoresha reba abantu bajya banyura mu buzima bwawe bagakora ibintu bibi ubireba cyangwa abantu abanyabyaha cyane cyane nibo tubona batari bahishirirwa imbabazi ziri muri yesu kuri bakoreshwa na kamere y'ishyari urwango ubugome tekereza abo bantu bakoreshwa na Satani bakagukorera nabi bakagera igihe bavuga bati nyamara unsabiye nyamara nsengera mwene dadaje tubivugeho yesi ashimwe cyane hanyuma Mose aramubwira ati mbwira ningusabira ngaho nyirariraho kuko Mose yari azi neza kuri iya muntu ariho arabeshya ariho arabeshya niyo byagenda bite araza kongera anangira umutima ese wari wabona umuntu ukwizeza byiza agiye gukora kandi ntabikore mu izina rya yesu uwo muntu ujye umuhishurirwa kakubwira ati nyamara bimeze bityo ndakira nyamara wongereye gutya nyamara munsi beni da ese wari wabona n'abakristo bavuga ngo ni munsengere ni munsabire ni ukuri kandi bizwi neza yuko n'iyo bamusabira umutima we uranangiye yesu ashimwe cyane ntabwo bitubuza kugira ngo imana yacu ibe imana n'ubw'abantu kandi dukomeze tubasengere yasashimwe ntabwo ibyo bitubuza kugira ngo dukomeze tubingingire ntabwo ibyo byakubuza gukomeza kwingingira uwo muntu yesi ashimwe cyane hanyuma ikindi mose yakoze ni n'ikirero mose arabikoze atakambira uwiteka mwene mwenedata ndagira ngo sobanukirwe iki kintu aho mose atakambira uwiteka tekerezaho mose atakambira uwiteka atakambira nde Farawo ari wowe ari wowe umuntu yaguhemukiye umuntu ariho aranangira umutima umuntu si mwiza ariko aravuga ati basi nsengera wirebere nsengera wirebere muri bibiriye hari ahantu ba pawuro bigeze guhura n'umuntu w'umukonikoni nawe yari ariho akora ibitangaza arangije ni simoni w'umukonikoni nyine arangije arababwira baramubwira bati ufite ububi bubi bubi ufite ububi uwiteka guhane ufite ububi muri wowe arangije arababwira ati ni munsi abiri ibyo bintu muvuze bitambaho bene bakundwa ndagira ngo mbabwire umuntu ashobora kukubera mubi sata ashobora gutera umuntu akagukorera nabi abantu bakagukorera nabi abanyabya bagukorera nabi abatumvira imana bakagukorera nabi ibanga ntirigire ibanga ntirigire ibanga ntirigire jya usenga basengere ntongere nsubiremo kunda n'abakwanga basengere ye se cyane hanyuma noneho abonye agahengerero ndashaka kuvuga n'aka gahenge yese ashimwe cyane ndashaka kuvuga kuri aka gahenge uzi ko farawo uko yabonaga gahenge yongeraga agasubira bye, uzi icyo bivuga hari ibintu wowe nanjye tujya dukora imana tukaba mu bibazo ibibazo bikatwica ibibazo bikatugeza kure noneho tugasenga imana ngo imana ngwiryane none ni ukuru mbabariye mwana umvanya aha hantu ni ukuri mbonye k'icyago njyikira ni ukuri mbonye y'indwara nyikira ni ukuri mbonye aka kaga nkavuyemo mwami wange uyu mwobo mbonye nkuvamo ibi bibazo ni mbona birangiye kugukorera nzagukorera tugatangira gukora de tuzi neza ko tutazakora tugatangira kwizeza imana ibintu noneho twabona agahenge ca akarongo ku gahenge ni wo mwuka wa Farawo ukabona agahenge cya kibazo kigasa n'ikirekuye kigasa naho kitagigututira cyaba gicishije make ukanga ukanangira umutima mwenida atakizwa ni bingahe wumva wibuka umwuka wera ashobora kukwibutsa uyu munsi byagiye biba mu buzima bwawe ukemerera imana ngo unyirije iki cyago unyirije abantu unyirije abana unyirije umugabo unyirije umugore ni ukuri imana naba mu nzu yawe ni ukuri rwose najya ntanga amaturo n'ibyacu bi neza ni ukuri nafasha abakene indushyi zose nazimenya mwamuriya muntu namusura uyu ibintu byose hikizwa ihane ntukavuga ibintu uzi ko utazakora imana yira tuzi uziko imana yari ari iz'ifarawo yari izi neza ko uko bamusengera ari budohore ariko umutima w'urinangira umutima wawe uyu munsi ukire mu izina rya Yesu umutima wawe uyu munsi ukire umutima wawe ureguke ntukatake ngo numara guhembuka wihagarareho bene dada burya hari abantu bagira imico myiza kuko bakicaye bacyicajwe mu bubata na satane akaba ari akabari ahabaye umwana mwiza kuko ari ku ngoyi y'iki kintu kuko ari muri manka hari ikintu ariho abura kuko ariho abura agasa n'utagira ijambo kuko ari mu bihe akandamijwe agasa n'umwana mwiza kuko ari mu bihe ubuzima bwa mukannda kanze agasa n'umwana mwiza nicyo bivuga kunangira umutima wa farawo ariko noneho yamara kunamuka yamara kuva muri cya kibaya ibara rye rikagaragara nikiri ijambo rivuga bene bene benedada imana tubabarire cyane niyo mpamvu niyo mpamvu imbuto zacu ntabwo zijya zigaragara mu ibara ryazo hari sezo z'abantu hari sezo zacu hari ibihe hari ibihe bitoshye hari umuntu umenya atagira amafaranga yayagira ugashobera uti yaba ari umwe uriya utarayagiraga n'uyu uyafite ni umwe hari igihe umuntu ubona ari mu gihe ari mu masengesho ari mu butayu yamara kubuvamo ukamuyoberwa yasagufe inshuti yanjye yesi agufashe harimo itureba turi mu butayu harimo ntitureba tuvuga ibintu byinshi tuzakora umunsi wamaye umufasha umunsi wa umutware ni ukuri ntugire urya none igihe utari wabona icyo kintu ukaba ukabubaye umwana mwiza buri wese yakunyereraho ariko ntumaze kubona ntumaze kunamuka benedata muri aya masengesho utinya ukubwira umwamiyesi uti mwami ndakwinginga ujye uvuga nk'umugabo nkunda cyane muri bibiri yabitwa aguru aguru yaravuze ati umva undinde byinshi bitukishe izina ryawe undinde nabi cye yabitumasabiriza kuko abyara beneda iyo nitegereje iyi si wowe nanjye mureke tujye dusenga nka guru umuntu iyo amaze kunamukura amuyoberwa umuntu kandi wari wunamutse nawe iyo ageze mu butayu nawe ashobora kuba mu bibibi muri byose reka imana itubera imana imana iziba imana yacu mu bihe byose mwene data muri aya masengesho unamuka uzere imbuto zikuriye abihanye niwunamuka muri icyo kibazo uzibuka ako imana ikureba nicyo aya magambo avuga farawugenda ugenda anangira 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 umutima ndangiza rero reka turebe ku murongo waho kunda inda ngo zikwira hose ku murongo wa cumi na kabiri ngo umukungu gurahuha uhinduke inda ariko aba majisiye birabananira aha seti fu hasi hari ibintu satani byamushobe mwenede atanira gusabira ndisabira ngo muri aya masengero imana yereke satani ibintu atari butusheho hareroye imana yereke satani ngo urabizi uwagerageje uyu mwana wanjye kera uwakandamije uyu mwana wanjye kera ako seti fu hasi aha ho si nkwemereye aha ho sinwemere kugeza igihe haba bavuze ngo uru ni urutoki rw'uwiteka hareroya ndasaba imana mu izina rya heza ngo muri aya masengesho satani n'abakurwanya cyangwa se abo muhanganye, cyangwa se abo Satani akoresha bagera ahantu bavuga bati twagiye kera ku buzima aha ho ntiturenga aha ho ibi ntidushobora kubikora ibi byo ntidushobora kubikoresha ibi byo ntituza kubyigana mu izina rya yesu reka nkubwire reka ugera ahantu wera imbuto z'umwuga reka ugera ahantu imana ikorera muri wo kugeza igihe satana avuga ati biriya byose ndi bubyigane imana ibigukorera inshuti yanjye, imana ibigukorera ngo biranga pe gutubura biriyangira ngo baravuga ngo uku n'uku ni urutoki rw'uwiteka reka ngere ku cyago cya kane ibihugu ngo bijya hose ariko ibanga riri mu bihugu bigeze kuri kiriya cyago rero cya cyakare kitwa ibihugu birakwirakwira hose uzi ikintu cyabaye uwiteka azana agashya hareruya aho hantu ndishima uwiteka azana agashya mwenedata mbabare rukurikire aha hantu iyo nzovuye ijambo ry'imana mba numva nenda kuguruka iyo numva ibintu biri inyuma y’ijambo Imana ishobora kunkorera kandi izankhorera nawe uziko ngo byagejeje ahantu witeka yaciye akavuga ngo igosheni hareruruya ngo igosheni ngo ahitwa agosheni ho ntabwo uri buhagere ibihugu ntabwo bigera gosheni aho ubwoko bwanjye butuye aho n'abahaye umusozi wabo ibyago birakwira igihugu cyose ariko abanyegosheni abatuye gosheni hareroya mweneda turagosheni uruwogosheni mu maraso ya yesu watuye igosheni ngo ibintu biragenda bigera hose ariko abatuye igosheni ntibizabageraho hallehuya yasashe imwe cyane hari ijambo ry'imana rimbwira ngo nukorere ngo igihe kizagera uwiteka yereka abakiranuka n'abakiranirwa mwene dutane ndababwize ukuri no mu muryango umwe no mu itorero rimwe no muri deparitoma imwe mu gihugu kimwe mu kazi muri sosiyete imwe imana ishobora kuza igakora diferense neza cyane ikerekanitire kanerekane abanyiranukira nshumurongo batandukanye n'abakiranirwa ndasaba imana ngo ujye utunganira imana ukore ibitunganye imana ntirengagize ukora ibitunganye kandi iyo mvuga ibitunganye si ibintu bya mabonesho wereka abantu no aho iherereye ibitunganye uri wenyine kora ibitunganye tinye imana mu mutima wawe mu byo ukora byose tinye imana kurusha abantu hari umunsi imana izasirwa ikora itandukaniro ry'abakiranutsi n'abakiranirwa mwene data ikora itandukanye n'abakora ibigaragara bigasa ari byiza ariko umutima uri inyuma utari mwiza umutima ubikora udatunganye hari umunsi mu buzima bwawe uzabibona imana iz'ikebe itandukanye abakiranuka n'abakiranirwa kuko yo iza abantu kuko yo iza umuntu hano rero nibyo yavuze muri isirayire yesi ashimwe reka niyo kuhatinda ku bwa odiyo tuba turi bwohereze ku bandi ikananirwa kumanuka nabo batwumve batwihanganire ngo nzashyira disherance hagati yabawe ntabanjye haleluyah makumyabiri na kane ngo rero ngo ndaza kubareka mponse arasenze ngo ndabareka bagende yesi aravuga ati nzabareka ariko noneho umbwire bizagenda biti mose yari umuntu ukomeye cyane ni mwibaze kugira ngo asabire abanze iri ni ijambo navuze nzagukurura ese imana iguhishuriye umujura wakwibye wamusabira uyu ni umwenda ngo ushyizeho iyi mana twakurikiye iyi mana dukorera iyi mana yaduhaye agakiza ikatwiyegereza ikadushyira mu muryango w'abana bayo tukaba bari umuntu abaha yesu iyi mana ikunda kwera no gutunganya iyi mana yaravuze ngo ibyo mushaka ko abandi babakorera mu bibakorere iyi mana niyo yavuze ngo umuntu nagukorera nabi nanagukubi urushyi iburyo muhereze n'ahandi iyi ni imana yavuze ngo n'umwanzi wawe nakenena nashaka amazi yamuhe Mose yari umuntu mose yari umugabo dushobora kubisoma tukavuga ngo byari muri y’imana ngo iriya yari umutego oh yasesengura urebe icyo imana iri kukubwira imana iguha uyu muntu uguci inyuma akagukorera ibintu bibi imana ikubwiye umuntu wagutwaye ibyawe yakuva imbere yakuva imbere ariko ibaze komosi uzi ko farawe yamubwira agatisabira ko uwiteka akagenda agasaba akagenda agasaba bivuga iki biravuga ngo wowe abanzi bawe abaguhemukiye uguhemukiye kiyeri n'uwo waba ufite uyu munsi uriho uguhe wamusabira ese uramusabira ndagira ngo nkubwire imana ntikiriho ishaka musabire kandi utigirisha utavuga ngo urabizi ngo amategeko y'imana se ko ariko yavuze wagira ngo no ibyo waba ushuka abantu imana yireba mu mutima igasanga urakorana akangunonko bikora ubikunze ubikorera uwiteka ngo dusabire abanzi iwate ese imana iguhe umugambange ye wamusabira w'ubuzima bwawe ese imana iguhe uwagutwariye akazi neza neza wakabonye aragenda aradiribura aci inyuma akora amaguyu ugiye kubona ubona akazi akarimo wabigenza gute muhura mu nzira wamusuhuza ese imana iguhishuriye amahirwe wari ufite kuri marishe runaka ku isoko umuntu agaca inyuma agatripota utuntu akayitwara wamusabira ese umurozi wo mu rusengero turamusabira abarozi bo mu rusengero turabasabira cyangwa ngo mu izina rya Yesu isi mwene data hari ikintu unigishijwe n'Imana iteka ryose irukana cyaha irukana ikintu gitera uwo muntu ariko mu buzima bwawe gikunda uwo murozi umenye neza uti na wese iwe ikimukoresha ni iki naho ubundi cyangwa se wongere uti witeka nicyo ikirimbwa kutambukiza niba hari ubuhamya bwiza bushobora kubaho ni uko mu nzu y'imana abarozi baza bakazahinduka abarokore hareruye mwibuke wa mugore wahora ugenda inyuma yaba paul afite esipiri ya pito yirirwaragura yateje akavuyo kuko yarakijijwe abantu bari bafite inyungu mu byo yakoraga barasara barakarira ba paul ntese uko abantu bajya batugira iyo babona abagore babo barahindutse iyo basanze abana barahindutse bo batari bahinduka baravuga bati uriya arayobya abantu bamukurikiye arabagandisha mu izina rya Yesu ureba kure mwene mwenedada reba kure sabira bakwanga sabira bakwanga sabira abagukorera nabi ndagira ngo nkubwire imana ishobora kuba guhisha kugeza ubu ngubu no kubwihisha abakora nabi kubera ko izi neza ko wabamara ariko uko ukura ni gukura ukerekana ubwenge ukerekana kubaha imana no kubaha ijambo ryayo ishobora kuguhishurira n'umurozi yakubwira umurozi pe kandi izi neza rwose ko muzahura uriho umusabira ngo ntareke ibyo abamo ntareke ibyo bintu abamo ntareke ibyo bintu abamo imana yaguhishurira inama ziba imana yaguhishurira abakugenza mu kazi imana yaguha imvugo z'abantu nyamara ize neza ko muri buhure mugakomeza muri buganire ubuzima bugakomeza ubasabira ubu iki cyambwira ko imana itabakiza ndasenga ariko kandi nawe wowe uvuguti mfite abanzi mfite abantu no nawe uvuguti none nanjye haba hari abantu nakoreye nabi mbona nkubone imana ibiguhishurire nawe imana ibiguhishurire nawe imana ibiguhishurire tujye gusenga imana tugiye gusenga imana ijambo ry'imana rero riravuga ngo mose uwiteka aramwumviraga iri jambo rirakomeye tekereza aho uwiteka usabira abantu bakwanga uwiteka nawe akabyumva mose yarakomeye niyo mpamvu uwiteka ajyaga amurengera uyu munsi kubona abana b'imana uyu mwuka bapfukama basabira abantu babakorera nabi bapfukama bavuga ati mana ndababara ariko umugirire neza ndarira ariko umugirire neza ndaniha ariko umugirire neza duhindure kuvejo w'ubundi jambo ndarivuga kuko ntabwo imana yananiwe kubakiza ariko imana ntikunda abantu bafite imitima yangana ntabwo imana ikunda abantu bafite imitima ivuga ngo yangiriye aricyo niyo mpamvu ntazamugire aricyo niyo mpamvu no niba ufite ibyo utegereje kumana n'inshuti kiranuka. niba ufite ibintu nawe utegereje kumana ndakwinginga mu izina ryawe wowe se nawe se ko ushaka kwimana kugira neza none se nawe kushaka kugira imani ikugira neza uyu munsi aba amasengesho yo kubohora bakugiriye nabi amasengesho munsi abohore abaguhemukiye ubarekure kure ubaharire imyenda ni ukuri kandi mu rukundo rwose udahatwaye Yesu kwezi kuzuza urukundo rwe akuzuza izamba bazize ubare kure ubabohore nawe aburimo imyenda barakubohora bibe bityo mu izina rya yesu data mu izina ry'umucunguzi yesu umunyembabazi umunyemuwe uwihangana ubabarira uwumva abantu bose uwihanganira abagome ukiza abanyabyaha akabaharira imyenda akabababarira ibyaha byabo turi imbere yawe mwami turangirije ku ijambo rivuga ngo natwe nawe babarira abaguhemukira babohore uyu munsi mwami ishoboza mwene Data dutawamurikiye kubohora ababa baramubabaje abamuhemukiye abamwibye abamututse abamutwaye umugabo abamutwaye umugore abamurogeye abana abana ibyo byose ibyo byose ibyo byose biri mu mitima yabo bavuga ngo kanaka kana mwami ndakwengiga mu izina ryawe uyu munsi utange imbaraga utange imbaraga zituma babahuka bamenye ibanga riri inyuma ryo kubohora kubohora abandi kurekurira abandi imyenda mwami ijambo ryawe riravuye ngo natwe nitwara ibeza ngo natwe kera twari nk'abo mana ndagusaba ubibutse ubibutse buri muntu umwibutse imbabazi wamugiriye urakoze ku komeza ubuhore komeza ubuhore komeza ubuhore komeza ubuhore bene dada komeza utubuhore ni mu izina rya isi amen nizeye amenimanibagire neza bene dada teme hariluya umushumba arakoze arakoze kutubwira amagambo meza amagambo adusubizamo imbaraga amagambo yafashije imitima yacu nukuri nibaza ko umuntu uri kumva ubu butumwa utaraza gutura igosheni uri mu gihombo gikomeye ariko igosheni imana iradushyigikira arakoze rero imana imuhumugisha aha tugiye gusoza amateraniro yacu y'umugoroba dusenga twiragize imana tuyereka ibi bihe turimo gukomeza kubana natwe reka dusenge dusoza imana nziza imana ikomeye imana y'icyubahiro imana y'ubushobozi imana y'ubutwari urera urakiranuka kandi urahambaye izina rya rihabwa icyubahiro ugomeze ubane natwe muri byose ugomeze ugendane natwe muri aya masengesho yo kubohoka izina ryawe rihabwe icyubahiro mu izina ry'umucunguzi wacu yesu amen imana ibaho kuba gishyi